reka rero mpereze umushumba wa Beteli. Ubwo no kuvuga ngo itorero ryose rya Beteli bibaye igihango kidasanzwe, ariko ibintu bikozwe n'ijuru birakomeye. Ubwo rero nimufungure, kandi ntabwo ari ubwa mbere abi Beteli batugabiye, n'ubushize batugabiye indirimbo. Ubwo no kuvuga ngo umukristo umuririmbyi wa Beteli igihe azaza aha ngaha Gosheni izajya imumenya, nta rekomandasiyo, niko bimeze. Ibi biremwe none kandi bikomeye none kuzageza tuvuye mu isi, ariko ngera hano mbonye. Murakoze, ntago dutinda ko turashaka kumva Beteli. Korali Gosheni twateguye igiterane kimaze iminsi 6 kuva ku wa 2 kugera uyu munsi. Nibwiraho kuva ku wa 2 kugera uyu munsi arabaringi batararyama, nanjye ndimo. Kuva Beteli yanagera ahabwo sindataha. Ndashima Imana ko Imana yabikoze neza. Amakorali yose twabanye kuva ku wa 2 kugera uyu munsi, Imana yagiye ikora iby'imbaraga. Goro nka Korali Gosheni, Korali Beteli biraba umwihariko. Ni korali gira ngo itorero ryatumiye, ariko tugize amahirwe dusabye igiterane barabaduha. Twumva turishimye, turanezerwa. Kubw'iyo mpamvu turashaka kwerekana ubumwe bwacu tugiye kugirana na Korali Beteli. Ndasaba komite bigire hino n'abantu babiteguye. Hari igikorwa twateguye, n'impamvu tugiye kubikora none aha. Twaragiteguye, twari tuzi ko turi bubase. Murakoze, twari tuzi ko turi bubasange mu nzira mutabizi. President nagomeje kujya muhamagara mugezehe mu mwanya numva bahagurutse basa n'abatinze. Mbona ko umuganda twebwe uri budufatire mu nzira, twari bubasange hejuru Ishyorongi. Twari twateguye Kwasiteri n'imodoka ziri bugenda imbere ya Kwasiteri n'ikimoto kigenda imbere, tukabasanga Ishyorongi, tukabakirira Ishyorongi. Tubonye ko muri buhaguruke mutinze, twebwe bashobora kudufatira mu nzira kubera umuganda, turabangurika tubireke, ahubwo tubitegure tubakire mugeze hano. Mwabonye ko twabikoze, iyo twari twateguye tubakira ari ku muhanda. Ntago rero byagarukiye aho ngaho. Yasaba komite ya Korali Beteli muhaguruke, n'abayobozi b'itorero ryacu bicaye hari abamwarimu na mushumba, mwigire hino. N'umushumba nabundi nawe ari hano, mwigire hino n'umushumba wa Beteli. Ukuvuga ngo igikorwa turimo gutegura ntabwo kiri bugarukira aha ngaha. Turifuza ko tuba abakristo ba Beteli Gisenyi, namwe mukaba abakristo baha ngaha Korali Gosheni, tukaba abakristo ba Beteli, namwe mukaba abakristo ba Sejemu. Uvuga ngo Beteli Sejemu, Korali Beteli Gosheni, Gosheni Beteli, bikagenda gutyo. Ubwo rero igikorwa tugiye gukora, tugiye gufungura champagne, dusangire n'abayobozi ba Beteli basangire n'abayobozi ba Sejemu, natwe komite ya Korali Gosheni isangire na komite ya Korali Beteli. Ndagira ngo rero tugikore uko Imana itugiriye neza. Turagikora n'ubundi abaririmbyi mwese muri mwahagurutse aho muri Korali Gosheni, aho bari nabo bahaguruke. Ndagira ngo tugikore twishimira Imana ko Imana yadukoreye iby'imbaraga. Icyambere cyatumye dukora iki gikorwa nuko twumvishije yuko Igisenyi habaye utubazo, mwumvishije tubona ko urugendo rwanyu ruhagaze, twumva turababaye. Mushumba yarabimbwiye, arabanga ngo mugomeze musenge, hari igihe bitakunda ko baza. Mu masengesho twasenze twabohoje Gisenyi, turavuga ngo Imana ikora ikintu gikomeye, tubone igize ibintu ihagarika. Tubona Imana yohereje ubuyobozi bwacu bw'igihugu bukora uburyo bukomeye, bugira ibintu bikumirira hejuru. Mwabonye ko hari ibintu byafatiwe hejuru, ntibyabageraho ngo mwangirike, ntibyageraho ngo insengero zisenyuke.
tubishimira Imana ko twababonye muri bazima, nta wanyu wapfuye, nta wanyu wakomeretse, nta witorero wapfuye, nta n'uwakomeretse. Amatorero y'epfiri ya Gisenyi yose agikora, Imana ishimwe. Ndasaba uhagarariye abaterankunga bacu yigire hino, uhagarariye abaterankunga ba Beteli yigire hino. Abaterankunga bacu bagiye gusangira n'abaterankunga ba Beteli, aba Beteli basangire n'abaterankunga ba Gosheni. Icyo gikorwa tugiye gukora. Murakoze. Ubwo ukuntu tugiye kubigenza ni gutya: jyewe ndaza guhereza umushumba w'i Beteli, umushumba w'i Beteli, kuko ubu ngiye nyoboye gahunda, araza kumpereza nanjye mpereze Pasiteri Philippe. Presidente wa korali Gosheni araza guhereza perezida wa korali Beteli. Perezida wa korali Beteli nawe ubwo uwa Gosheni nahereza uwa Beteli, ubwo Beteli yose iraba yakiriye. Uwa Gosheni nahereza uwa Beteli nahereza Gosheni, Gosheni yose iraba yakiriye. Uyoboye abaterankunga ba Gosheni nahereza uwa Beteli, abaterankunga bose. Ariko ibintu bikozwe n'ijuru, birakomeye. Ubwo rero nimufungure, kandi ntabwo ari ubwa mbere ab'i Beteli batugabiye, n'ubushize batugabiye indirimbo. Ya ndirimbo mwayumvishije ko tuyifashe neza. Igihe tuzaza tuzasanga namwe hari izacu mufite, kandi murumva nyine birarangiye. Yari arimo aravuga Pasiteri Philippe ati se iyo rekomandasiyo ivuye hehe? Umushumba wanyu ngo biremwe nonaha. Ubwo ni ukuvuga ngo umukristo, umuririmbyi wa Beteli, igihe azaza aza aha ngaha, Gosheni izajya imumenya. Nta rekomandasiyo, niko bimeze. Ngaha rero ababishinzwe baduhereze, tubikora uko nguko, kandi ijuru rihagararire iki gikorwa. Ibi ni ibintu abantu baba batatekerejeho ngo bategure, ariko bigategurwa muri ubu buryo. Reka rero mpereze umushumba wa Beteli. Ubwo no kuvuga ngo itorero ryose rya Beteli bibaye, va mu nzira badufotore, bibaye igihango kidasanzwe. Dukenera Beteli n'abashumba bose uzababwire, n'uwa paruwasi n'ururembo, amafoto barayabona yuko tugiranye ubumwe budasanzwe na Sejeni. Hereza mwarimu wawe yagufashe. Nawe rero ubwo reka mwarimu Shemu nawe ayobora iyi gahunda. Reka twakire n'ubundi umushumba n'ubundi w'itorero rya Beteli, nawe agiye guhereza umushumba w'itorero ngo ubusabane bwacu buve hano, buve Gisenyi, n'ubundi bugera Sejeni. Umushumba wa torero rya Sejeni ADEPR, ibi biremwe none kandi bikomeye none kuzageza tuvuye mu isi. Ariko ngera hano mbonye urusengero Filipo yambera umugabo, naravuze nti tugomba gusezerana ivangamutungo risesuye. Iryo jambo nijya naribwiye, si wewe, ni wewe, ni mwarimu Shemu. Mbonye yuko Beteli igomba gusezerana ivangamutungo risesuye. Niwe wambuye ngo muhahano, ndoya nta muhahano, ni risesuye. None rero umwuka numwe, President arabizanye, ijuru naryo rirabyemeye. Turemera kuba abasejemu, kandi namwe abasejemu mugomba kwemera kuba ba Beteli. Ibyacu bibi byanyu, ibyanyu bibi byacu, ibyishimo byanyu bibi byishimo byacu, imibabaro yacu ibi imibabaro yanyu, kandi tuzashikirane muri byose. Imana ibahe umugisha. Ndagira n'ubundi twakire umushumba Pasiteri Philippe, nawe agiye kutwakirira mwarimu wa Beteli.
Pastor Philippe reka bamuhe nawe ashikirize mwarimu waturutse mu itorero rya Beteli. Reka nawe bashiraho agafoto keza ku rwibutso. Murabizi kare navuze ko njewe ndi ambassadeur itinerant. Mureke nshima Imana kuko nahagarariye Beteli neza, dore aho bigeze, kandi byatangiye nk'ibintu bidafatika, ariko iki gihango kirahamya ndetse no mu ijuru bakabyandika. Nanjye ngwiriye umudari kuko mushumba ambassadeur yakoze neza bigafata, baramuzamura baramuzamura. Rero aho ngejeje nkora baraza kubyigaho no barareba. Ari korari hano ivuga ngo ntabwo tuzavira mwaho. Murakoze cyane kuba igihango, Imana igumugisha. Reka twakire n'ubundi mwarimu waturutse ku itorero rya Beteli, mugezeho nawe kugira ngo ashikirize mushumba Pastor Philippe nawe agira icyo avuga. Nanjye nguwe neza kubw'iki gikorwa cyiza n'igihango kiyobowe n'umwuka w'Imana, kuko baravuze ngo biremwe nonaha, ni iby'aka kanya ntawabiteguye. Kubona rero mushumba Philippe we kuba yarabaye mu ambasaderi mwiza akaduhuza hafi na Gikondo yose, natwe turabimushimiye kandi turabizirikana, ntiduteze no kuzamwibagirwa, cyane ko noneho n'umukobwa we twaramuzanye ubu tubana nawe muri korari. Tuzi neza yuko ntago bizibagirana ibyo mwakoze, Imana izabibafashemo kandi izabibahembere. Murakoze. Imana ibahe umugisha. Reka twakire n'ubundi presidente wa korari Gosheni, atwakire n'ubundi perezida wa korari Beteli, hanyuma rero basabane nawe amubwire ijambo riri ku mutima. Perezida, kugira ngo ntago ari ibintu tumaze igihe kinini dutekereza, nk'uko babivuze biremwe nonaha, kandi ntago biremwe n'umuntu, ahubwo bivuye mu ijuru. Ibintu bivuye mu ijuru ikaba riteyeho kashe, ntago abayobozi aribo babyanga, mubisha ko babishyigikiye cyane. Imana yo mu ijuru ibaha umugisha, kandi Imana yabarinze mu rugendo. Ijoro ryose twaraye dusenga kugeza mu gitondo umunsi mwatubwira ngo tumugeze ahangaha, nibwo twasoza amasengesho yacu yararangiye ya korari. Ubwo rero tugiye guhana igihango. Dukomere Imana amashi cyane, ndabona ari byiza, birabereye. Aka ni agafoto keza ku rwibutso ku buryo tutazakibagirwa twese. Munyemerere n'ubundi twakire perezida wa korari Beteli, nawe mu marangamutima ye afite atubwira igihango agiye gukorana na korari Gosheni nkuko babyifuje. Nimba ibi ngibi mubyemera, niyo mpamvu mvuga ngo ibi ngibi ntabwo tubyemera, ni uburenganzira bwanyu. Haleluya, amen. Hari umuririmbyi wavuze ngo ibi bintu uwabigaya yabahinyuye Imana. Ibi bintu rwose turabikunze kandi ni byiza, kandi dukurikije umugisha waherekeje urugendo rwacu. Ibi bintu birimo Imana, ibintu birimo itorero, birimo abera b'Imana. Iki gihango natwe turagishyigikiye kandi tuzi ko Imana izagishyigikira. Imana ibahe umugisha. Amen. Dukomere Imana amashi cyane, bimeze neza. Iyi foto ni nziza, muyigire gutya ibone. Kameramani nguriya hari ari kubareba. Iyi foto ndigomba kuzibagirana, na amateka akomeye korari Beteli na korari Gosheni bakoranye. Reka twakire n'undi perezida wa korari, perezida w'abaterankunga, nawe nibamugezeho, nibanze bamugezeho. Perezida w'abaterankunga ba Beteli nawe nigire hafi. Yes. Oh, mbega umugabo dusa we. Nawe n'inzobe nkanje pe. Imana ishimwe cyane. Reka n'ubundi nawe bamugezeho nawe atubwira amarangamutima afite. Presidenti w'abaterankunga, nagira ngo iki ni igihango tugiye kugirana cy'ubumwe,
tugiye kubaka ubumwe hagati y'abaterankunga kandi tuzafatanya. Numva abaterankunga ba korali yacu n'iyanyu tuzafatanya twubaka ubumwe kandi turusheho gushyigikira amakorali yacu. Imana ibaho umugisha. Dukomere Imana amashyi cyane, korali zombi dukomere Imana amashyi. Ndagira ngo n'ubundi bamufashe bo muri Beteli bamufashe mu mwakire gatoya, hanyuma rero nawe akebo kagiye wamugarura, reka nawe tumurebe cyangwa se tumutega amatwi, tumuhange n'amaso, twumva amarangamutima afite uyu munsi kubw'igihango bagiye gukorana n'abaterankunga bakorari Gosheni. Haleluya. Amen. Bishobora kuba bintunguye ariko ntago bitunguye Imana. Bishobora kuba bintunguye ariko ntago bitunguye Uwiteka. Uwiteka niko yarabiteguye. Ikintu cyose kiri mu mugambi w'Imana ntago twagihakana. Turabyemeye kandi tungutse amaboko cyane cyane ko nabonye mufite n'amaboko. Amaboko yanyu nta muntu wakwanga kuyakira. Rero Imana ibidushyigikira kandi tuzabikora neza. Murakoze cyane. Reka n'ubundi dusabe abari kudufasha guhereza, twakire Pastor Marco nawe yigare hano imbere, hanyuma bamugeze kirahuri cye cyamugenewe, ndetse na mwarimu Claude yegere hano hafi, egera hafi mwarimu Claude, kugira ngo ducunguze uburyo umwete. Tugiye gutumira n'ubundi umwe mu bahagarariye amakorali yose yacu ya hano ADPR CGM utari muri korali Gosheni. Reka dusabe presidente wa korali Impanda atambuke hano imbere, nawe mu rwego rw'ubusabane no gushigikirana n'ubwo bw'amakorali yacu agira ubumwe ku buryo bushimishije. Igiterane cyose iyo giteguwe na korali imwe zose zirafatanya, ndetse n'itorero muri rusange. Nawe reka tumusabe bamugeze kirahuri kugira ngo dusangire twese n'ubundi ubumwe bwacu bukomeze kusagamba. Tugiye gusaba n'ubundi umwe mu bahagarariye korali Beteli nawe ahaguruke, muhagarariye korali Beteli umwe atambuke hano imbere, no mu bakristo reka turebe umwe nawe dusaba umwe atambuke hano imbere kugira ngo ahagararire abandi. Reka dusabe Jeanne atambuke hano imbere, umugwaneza Jeanne naze ahagararire abakristo muri rusange, hanyuma nawe mu rwego rw'ubusabane bamugeze kirahuri cyamugenewe. Ndagira ngo nawe bamuduhere ikirahuri hano, hanyuma musangire. Kadusabe n'ubundi umwe mu bantu baje baherekeje korali Beteli uri hano muri z'intebe z'imbere, amazina dushobora kutayamenya, ndabona yahageze. Mwene data dukomere Imana amashyi, arabangutse neza cyane. Yes, reka nawe gushiriremo, hanyuma agasigaye nakanje nanjye nimunkomera amashyi. Reka duhagarare ku murongo noneho mbere koko tugiye kubigenza. Duhagarare ku murongo umwe, abafite ibirahure twese, abashumba banyegera aha ngaha. Abayobozi baregerana, abaperezida baraba bari kumwe, abaperezida b'amakorali, abaperezida b'abaterankunga. Iyi foto abanyamakuru irahenze cyane, irakomeye cyane iyi foto, ariko mushumba ibi ni ibintu bidasanzwe. Korali Beteli muhaguruke namwe, aya ni amateka akomeye cyane adashobora kuzibagirana. Ibi ntago mwabitekerezaga ko ariko bimeze, kandi ni Imana ibikoze. Aya mateka rero muzakomeze kuyarinda, kuko bivuye mu bashumba bigera mu makorali, bigera mu bakristo, bigera no mu makomite y'abaterankunga, bigera no mu itorero muri rusange. Ubwo byavuye mu ijuru none birahageze. Ngo rero muzamure gutya kugira ngo ijuru rifotore. Gire gutya. Yego. Noneho rero reka twese tunywereho rimwe. Twese tunywe. Katwiyongeze, katwongere twiyongeze. Ndabona Pastor
Philippe yaryohewe cyane twongere amen. Dutangaje ku mugaragaro rero ko ubu bumwe bufatitse kandi ijuru rirabyanzuye. Murakoze. Twasubira mu myanya yacu tugiye guha korali, ariko ndabanza mpe ijambo mushumba. Bashimiye nindangiza guha ijambo mushumba turasoza, ariko korali iririmba. Turahita tubaha umwanya nyuma y'ijambo ry'umushumba, turavuga akantu gatoya gusa, duhe korali iririmbe kandi turasoza dutaha. Haleluya, haleluya. Abo tukiri kumwe, haleluya. Haleluya, haleluya. Beteli korali, haleluya. Haleluya, haleluya. Ibyo ngiye kuvuga mu kiwacu bari abatumva. Abakuru baravuze ngo ugira Imana anywana n'uzima. Murabyumvise? Ugira Imana anywana n'uzima. Ubwo tunywanye uzaba umwami, mukanywana atarimba, yamara kwima ntazakwibagirwa. Ugira Imana n'ungwana n'abantu bameze nkawe. Uru rugendo si rwiza, titwagize umugisha. Imana ibaha umugisha rero. Ibikorewe aha ngaha muzabizirikana. Yesu nashimwe. Duhagaze aha ngaha tugira ngo tubashimire. Nubwo twagiye tubivuga mu yindi mwanya watambutse, ariko ntitwarambirwa kubashimira. Nubwo namwe muri kuvuga tukumva muradushimiye cyane, ariko ntitwareka kubashimira kubw'iki gikorwa cyiza mwadutumiyemo. Ukurikije uko abantu bakenewe hirya no hino, twavuga yuko tugarutse hano vuba, ariko tugarutse byari bikwiriye. Bya bindi bariko baririmba, Imana ikora ibyo ishaka mu gihe ishakiye. Ku isaha yayo yashimye ko mwongera kudutekereza, kandi mugadutekereza muri mu bihe byiza, natwe tukaza kuvumbika, tukaza kurahura, tukaba dutahanye ingemu tuzanye iwacu. Turabashimiye rero kuva twagera hano, mwaratwakiriye, mwadufashe neza, mwaturaje heza, mwatugaburiye ibyiza, mwatubwiye amagambo meza, mwaturirimbiye indirimbo nziza. Ibyo byose ntacyo twabibahembera. Imana yo mu ijuru ibaha umugisha. Iki cyanyuma rero kikaba ari cyo cy'ingenzi, nacyo turakibashimiye. Ubwo rero hari umuririmbyi wavuze ngo hapa duniani tunamwimbia Mungu kidogo tu, tutaendelea hasa mbinguni. Indirimbo ziri muri aba bakozi b'Imana n'iziri muri mwebwe titwazirangiriza hano, tuba tugiye mu ijuru. Ariko kuko turi mu isi, amasaha aratugonga, tugatandukana turira, ariko nabyo bikaba byiza kugira ngo tuzasubire dukumburane vuba. Ubwo rero umwanya muja kubona bahagaze mwitekereza ko haririmba indirimbo nyinshi, amamodoka azabageze hano, kandi y'abacuruzi tudafite yacu. Icyakora ubwo tunywanye tugiye gushaka amabisi yacu, amabisi yirishira hamwe, tutazaja tureba ku bandi, noneho dutarame dushaka dutahe saa 5 saa 6. U Rwanda ni amahoro, tuzaja tugenda amasaha azabasigaye. Ariko mu gihe tukigendera ku mamodoka y'abandi, twe kubakomeretsa, twe kubarakaza, muraja kutwemerera aho bazaba bageze, kuko indirimbo zizaba arizo. Tuzagaruka, namwe muzaza. Imana ibaha umugisha. Mushumba rero turabashimira namwe kuko mwakomeje kubizirikana
kandi mwakomeje kutwereka urukundo natwe ntituzaba ibigwari. Imana ibahe umugisha. Reka tubashimire cyane mu izina ry'itorero rya CGM. Reka dufate uyu mwanya tubanze dushimire Imana yatanze uburyo n'ubushobozi. Turashimira korali Gosheni, mbasabe bahaguruke. Turi kuvuga mu izina ry'itorero rya CGM. Iyo ndi kuvuga muri ubwo buryo mu izina ry'itorero, turashimira ubuyobozi bwa korali Gosheni, komite, presidente nabo bakorana muri komite ndetse n'abaririmbyi bose. Iki giterane cyateguwe kikaba cyabaye, cyabasabye ubushobozi bwinshi, yaba umwanya, yaba amasengesho, yaba n'amafaranga, kugira ngo iki giterane kibeho, kandi bafite intego yo kuvuga Imana neza. Mu izina ry'ubuyobozi bw'itorero rero turabashimiye, umuhate wanyu ntabwo ari ubusa ku mwami. Mwatanze urugero rwiza guhera ku wa kabiri, ku wa gatatu, ku wa kane, ku wa gatanu, ku wa gatandatu n'uyu munsi ku cyumweru. Torero munyemerere, ibi ntabwo ari ibintu byoroshye, biraremereye, ariko tuberekezeho ibiganza, tuvuge ngo Imana idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo. Imana ibaha umugisha kandi izakomeze guhindura amateka yanyu. Turashimira kandi abayobozi mu byiciro bitandukanye, mpuzabikorwa, abadiyakoni, protokole n'amakorali yose y'itorero yabaye muri iki giterane, bagakora mu buryo bushoboka, ndetse n'abakristo b'itorero rya CGM n'abashyitsi. Namwe turavuze ngo Imana ibahe umugisha mwinshi cyane. Reka dushimire amakorali twabanye, by'umwihariko ubu no munsi turi kumwe na korali Beteli. Twabashimiye ntitubisubiramo, Imana ibahe umugisha. Dushimire abavugabutumwa twabanye, mwene data aracyahari, yatwigishije ku munsi wo kuwa gatatu. Nahaguruke nawe azatumushimire mu bavugabutumwa. Shizirungu banza adahari, ngwino hano. Iki giterane uko cyateguwe, abavugabutumwa bose uko bari bateguwe, uko bazigisha barabonetse kandi bavuze Imana neza. Reka tuyishimire. Uyu mwene data ahagarariye abavugabutumwa bose twabanye, ndetse namwe mushumba turabashimiye. Reka rero tuvuge ngo Imana iguhe umugisha, kandi mushumba Imana ibahe umugisha. Twavuga tukongera tukavuga, ariko reka turekere aho ngaho, tuzakomeza n'ikindi gihe. Rero tugiye gusenga Imana, niturangiza isengesho umwanya wose turawuha korali Beteli. Igihe nikigera niyo batubwira ngo turekeye aho, ariko ziriya ndirimbo ebyiri zo zasabwe, nabonye ari abantu bakuru bafite uko baza kubigenza. Saba iteraniro ryose duhaguruke dusaba umugisha, nubwo turi buze kongera tukicara, ariko turambure n'ibiganza, dutange intashyo. Muzadusuhurize imiryango, mushumba, abaririmbyi muzadusuhurize imiryango yanyu, muzababwire ko mwungutse izindi nshuti. Murakoze cyane. Mana y'icyubahiro turagushimiye, iki giterane cyavugiwemo izina ryawe, nta wundi twavuze, ni wowe twamamaje. Kubera iyo mpamvu tugukomeye mu mashyi. Uri Imana ifite ubushobozi, uri Imana ikora. Dusabiye umugisha buri wese wagize icyo akora muri iki giterane, kandi korali Beteli tuyisabiye umugisha mwinshi, ndetse na korali Gosheni n'abaterankunga, n'itorero rya Beteli, ndetse n'itorero rya CGM. Imigisha y'Imana ibe kuri buri wese, kandi ubwo baza guhaguruka aha i Kigali bagiye, ubagenda imbere bashyike amahoro. Itorero rya CGM, ibi bihe dukomeze kubibamo, kandi ukomeze ukore iby'imbaraga. Tugukomeye mu mashyi, tugushimira ko mbise gusenga kwacu. Ibyo tubisabye twizeye izina ryawe ryera, amen.
imodoka RAC 276U n'imodoka RAD 498. izi modoka zatanga inzira. Yesu nashimwe. Haleluya. Nanjye numvise mfite ishimwe rikomeye, niyo mpamvu sinkunda kwica protocole, ariko Beteli nabasabye uyu munota kubera ko bo n'ubundi dufatanya umurimo w'Imana. Twakomeje kuvuga imbaraga z'Imana, hanyuma numva umutima wanjye ukomeje kumpata kuvuga ngo aba bantu bangana gutya nta by'imbaraga wababwira Imana yakoze. Umwaka ushize mu kwezi kwa gatatu Satani yaraduteye mu rugo ashaka kutwicira umwana w'imfura. Umukobwa yari ari mu wa gatandatu primaire, ubu ari muri secondaire. Yakinguye portaye kwa kundi uyisunika, arayisunika iragenda irahera, noneho ayitera umugongo agaruka imwubararaho aragwa imugwa hejuru. Ariko Imana ikinga ukuboko, murumuna we yaramubwiye ngo buri Imana yaje ikubarara hejuru, portaye igwa hejuru ku mugongo w'Imana. Turashima Imana rero. Satani ntabwo yabonye ko icyo ngicyo urumva yafashe ubusa. Hanyuma mu kwezi kwa kane ku itariki 15 akazi kanjye gahagarara mu buryo butunguranye, ariko Imana ikora iby'imbaraga. Urumva kugeza uyu munsi hashize umwaka nta kazi nakoze, nta kiraka nakoze, ariko abana barakiga, inzu nakodeshaga mfite akazi ndacyayibamo, imodoka nari mfite akazi n'uyu munsi ndacyayifite. Urumva ayo ni amaboko y'Imana. Hanyuma bigeze mu kwa gatandatu kuri 28 madamu afatwa n'uburwayi, yamaze ibyumweru birenga 2 mu bitaro. Ni ubwa mbere mu myaka 14 tumaranye yararaye kwa muganga iminsi 2 atagiye kubyara. Amara y'igihe kingana gutyo bamukorera operasiyo, ku buryo muganga yatubwiye ngo nta muntu ujya ukorerwa iyo operasiyo ngo abeho, niyo abayeho hari ingingo ze z'imbere bakuramo. Ariko we yaramubaze operasiyo igenda neza, kandi aba muzima n'ingingo ze arazitahana. Birakomeza rero. Uyu mwaka dutangiye mu kwezi kwa mbere ku itariki 26 nikanguriye kuri telefone imbwira ko muzehe wanjye ashizemo umwuka. Ubwo urumva mu mwaka maze ndi umushomeri, nari mfite amafaranga nk'ibihumbi 2 mu mufuka. Ntangira gutekereza uko muzehe tuzamuherekeza naho tuzashyingura. Murumuna wanjye we yari yamaze kuvuga ko hari irimbi rusange ry'abaturage aho ngaho bashyinguramo ku buntu n'ibiki. Ariko Imana ishimwe yamaye amafaranga arenze miliyoni 2 zo gushyingura muzehe Rusororo n'ibikwiriye byose kumugendaho nk'umubyeyi. Rero ntabwo Imana ikorera mu bushobozi twebwe dufite, ahubwo ikorera mu bushobozi bwayo. Ntabwo idutunga kubera ko dufite akazi, idutunga kubera ko ifite umugambi wo kutubeshaho. Kugeza uyu munsi sindananuka, nta kiro ndatakaza, sindayirukanwa mu nzu, sindahindura imodoka ngo nyirye, ntituraburara. Dufite umuryango w'abantu 10 mu rugo. Twabyaye abana 3, ariko dufite abandi turera, turi umuryango w'abantu 10 mu nzu. Iyo nzu rero Imana iracyayitunze. Niba tuvuga imbaraga z'Imana, ntabwo tuvuga amateka, ahubwo tuvuga ibyo Imana yakoze kuri twebwe. Imana iduhana umugisha kandi muhumure, Imana iracyafite imbaraga zo gukora. Murakoze.